umuntu muri bo ashobora gukora santire 11 navamo igitego icyo ni ikintu abatoza bagomba ekipa akaba yinjiye mu kibuga aho tugiye gukurikirana umukino uza guhuza ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi n'ikipe y'igihugu ya Ethiopia tubibutse ko mu mukino ubanza ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi yatsinze Ethiopia igitego kimwe ku busa igitego cyatsinzwe na Sugira Ernest mu kanya gato rero turaza gukurikirana indirimbo zubahiriza duka zabaye muri 11 umuntu yavuga mbere nambe nko kuri Emabre hari cyo twatega ko zishobora kuza umupira muremure kuri Sugira Ernest ariko munyeza amasoka nabi Zidane upera récupération ko niko byakunda uburyo bwiza ni abakinyi n'ubundi dutegereje nibwo rero n'uburyo Amavubi yarabonye ariko Sugira Ernest ntibyamukundira ubu n'uburyo Amavubi yarabonye mu kanya gatoya reka turebe umbolenga fitina arinjiye aracomotse pase ndende ariko nicyo kintu ntekereza bariya mipira iva ku mukinnyi hagati ijya ku mpande ariko Ethiopia yo ntibari gutinya navuga ngo kureba mu maso pas a pas bahita binjira bashaka kwinjira mu gice cy'amaguru ijye kuri tayi cyangwa se mu gihagararo ntabwo bakomye kubaterana umutwe ni nayo mpamvu bo bari kugerageza bari bagerageje leta bushyira imbere reka turebe ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ese Emmanuel arakoresha iki arawutanze reka da barakijije Nsabimana Eric wari kandi Vincent ashaka Emmanuel fata umupira uzamuke numara kuzamuka utange hagati muri surface abariyo barebe ko babujyaza umusaruro ya mpamvu yende nibyo ko arihuta ubona ko yasize no musore Haide Sherifa nibyo ikindi yabikoze neza nuko yamaze kumwira imina sigaro yine yarafite amahirwe Sugira we yamaze kugiramo imbere byaro guhereza urupfu reka turebe rero Ethiopia imbere za mugikipe cy'igihugu Rwanda yari ikinze yaratekereje ko Emmanuel Imana shimwe yaratekereje ko kawurenzi kaba corner nibura ariko nyamara ahubwo yaragiye gutera mu izamu ry'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ariko kimenyi aragoboka reka turebe bari batuye umupira muremure ariko uyu mukinnyi w'ikipe y'igihugu Ethiopia yatemeje kuvurwa nibyo nakubwiraga nti kimenyi ashobora kuba nta kibazo gikomeye yagize kuko reba nk'uburyo byari bigenze nta muntu n'umwe bari bari kumwe icyo akoze ku mupira kuko amanutse nabyo natari ibintu bikanganye ariko ibi birasanzwe ku bakinnyi bari bamaze kubama babateye corner bari bamaze kugarukana none Emmanuel agiye kwitsinda igitego kabo ntacyo babihinduraho arawugarura neza cyane ni Emable nayo ngiye kugira ugukizere cyo kugaragara muri 11 umupira Emable ukinira ikipe ya Police FC nawe akaba ari na kapiteni w'ikipe ya Police bivuze ngo iyi defense umutima wa defense urimo ba kapiteni babiri yaba ba kapiteni mu by'ukuri navuga ko ni ikibuga kirimo za mbandi nyinshi akenshi umuntu yabona rimwe na rimwe abakinnyi banavunika urabona ko byari bigenze Sugira Ernest ku mbaraga ho ubona ko arabishaka hari ibimenyetso ko bitangiye kuba byiza ko ni rwanda Amavubi barayiteye umupira kuri Addis aragucenga Addis atera umupira ariko Manzi Thierry ahita akiza ne kugeza ubu ngubu wavuga ngo Amavubi yamaze kugera mu mikino ya nyuma kugeza kuri uyu munota kuko na Amavubi narinjizwe igitego cyo umukino wa Tanzania yaterwaga na kapiteni Aaron Niyonzima n'ubu ngubu barabigerageza atanga umupira muremure ko umunyezamu w'ikipe ya Ethiopia arufatanitse ahita anakwirwa ikosa ni Anekuru yagize ikibazo cyo kuba ntabwo muri Lyon Sport ntabwo muri APR byabaye byiza cyane kimwe no muri Etincelles mbere yuko ajya mu gihugu cya Tanzania ku buryo akenshi abantu bamubona mu ikipe y'igihugu ndetse n'imikino myinshi bajya ntabwo Sugira urarariye byaza uburyo ubonye umupira ariko
Jabeli ari mu buryo bwiza nuko umunyeza mu kipe cy'u Ethiopia yakurikiye umupira ariko kapiteni y'ikipe ya Ethiopia akaba ahise awurenza ubundi buryo bukomeye bwashobora kubamo kubona arayishyikiriza ne umupira kuri premier pot ariko sefu ntabashije kuwutera n'indi koroneri nziza yuko mujya kuruka nako tukayakuruka ariko igitego kibonetse umupira muremure sitane ariko ntabwo ubundi buryo ariko umupira Jabeli ateje hanze kuruka mu kanya umupira umunyugero w'ikipe ya Tanzania mu by'ukuri asa nk'akuye akije nubwo 20 izakinirwa mu gihugu cya Cameroon imire abanyetiyopiya niba gifite umupira abanyetiyopiya bafite umupira hagati ariko Demdan Youssef Mohamed umupira teatera mu izamu rya Kimenyi Yves ariko umupira awuterayiza cyane ubona ko Ethiopia none yagejeje kwigira imbere barabizi ko iminota iri kugenda iyo igice igihe ukindi umupira Aimable yawukinye neza awushyiraho agatuza uraza ujya kunokiza Mbonega Fitina Aimable akomeza arakina Fitina kuko si uko ntabwo ari action ntabwo ari umupira wajyaga mu cyerekezo runaka yenda akaza kugora reka turebe muri make ni umupira Amavubi bagomba kwitonda cyane kuko Ethiopia iyi minota igera kuri 5 yose iminota 5 yose bayimaze bakinira imbere umupira bawusubiza inyuma kwa Aimable ibi ubundi ni nabyo Amavubi asabwa mutere imipira miremire niba ushaka gukina nk'ikipe y'igihugu ariko mufite umuyiha kuko icyo ngiye sugira nikosa ibi mbikundira abafana bwa nyuma aramwihanije ya rero ni mu kanya ubwo sugira none se abantu bari babutse ko ari igitego Ethiopia yabaye muhindukira muremba cyane abona ko yaje ubundi amushaka ikosa sugira ndetse n'ubundi kumwe n'abanye Ethiopia amakosa yarafite kwakora ariko ntiyabashije mu mupira kapiteni wa Ethiopia umwarwana reka turebe rero uyu Haida Shelefa Haida Shelefa arawutanze umupira arawutanga manzitiye burakora iki kimenya ati njye gusohoka igitego cy'ikipe y'igihugu igitego kimenyi Remene atsinze igitego cy'ikipe y'igihugu ya Ethiopia Manzitiye utanze umupira ku mutwe wuhereza kimenyi atinda gusohoka ubu rero umupira ukaba umukino usubiye ububisi ese turasubira muri penalty za 2013 reka dutegereze ese Amavubi yari amaze gusubira inyuma bose hari icyo baza gukora kirenze ahise abaho gusimbuza aho Iranzi Jean Claude byamaze koroha Ethiopia nayo igomba gushaka uburyo ubu nta pressure yawe uyu mupira muremure we waje guterwa Manzitieri yateye umupira n'umutwe ariko kimenyi ntabwo yaba yakurikiye gusa Manzi nawe rimwe mu makosa yakoze aho yadeplashije umupira ntabwo urebye neza ntabwo yateye umupira aho umupira ukojeje ku mutwe yakojeje ku mutwe kandi n'uburyo yakojejeho nibura akaba yatanze umupira mu ruhande rwo hepfo kuko yari gutanga umupira aho kimenyi Ivari ariko we yabaye nk'utanga pass yatanze umupira aho umukinnyi w'ikipe y'igihugu Ethiopia ari ntabwo ari unpredictable ntabwo umuntu amye ukuntu imeze kuko akenshi kuba n'abakinnyi ari abantu batazwi sika turebe Imran yaramuhaye umupira umupira mwiza Imran yaramuhaye muremure hasigaye gusa ikibazo cye gisigaye gikomeye nuko n'ubundi nta mukinnyi wari usigaye muri wari ku gitego kimwe ese ko tugeze ku minota 42 araza kwitebazwa penalty ese biraza kugenda bite turebe Zidane Sugira w'Amavubi Sugira utandukanye n'uwa PFC nimero 16 ku munota 42 Sugira Ernest Kaba akurikije abanyarwanda Sugira Ernest umukinnyi w'ikipe ya PFC kenshi amatigiteri ku munota 42 icyo yari ategerejwe gukora sugira ati rwanda gukunda sugira neste 2013 mu cyiciro cya kabiri 2013 akina umukino wa nyuma y'igikombe cy'amarodi gipesi muhanga ahise kigali agitwara aza muri aperefu ajya muri ahise kigali ashimira umutoza mashami abafana be bitangira itama barongeye baramwenyuye umwana na se bati Amavubi sugira ernest umwe mu banyarwanda baguzwe menshi bajya muri visa club sugira ernest uhirwa
kubona Jani Sugira Ernest umupira mwiza bite no murenga teye nibyo nakubwiraga kubijyanye no nuburebure nta kindi akoze rero ubona ko captain wa Ethiopia pundu amukurikiraga umva muri stade bati Sugira Ernest ibi byose birashimisha aho mubyari muhangana mu epo mu byukuri ni kibazo kigiye umusifuzi umunya Uganda Mashod Sara kuba yatangaza ku Rwanda ugiye muri Cameroon ese Rwanda uzaba ruri Duara Rwanda uzaba ruri Yaounde umukino rero ukaba wamaze kurangira igitego cya Rod Sugira kikaba gitumye ibyishimo bikomeza Rod Sugira ibitego bibiri mutsinze ebyiri u Rwanda rero ukaba ugomba gutegura kujya gukinira Yaounde cyangwa se I Duara ibyishimo biba bikeneye mu by'ukuri imikino itandatu kuri Mashami Vesa intsinze eshanu ku Rwanda na Tanzania ubona abanyetiyopiya bacitse intege